Hano za kumezu gumani numu kunzu mwe chani kubara vanga kubara wa DJ rukunu bavanga vanga. Kubara vanga musichini kubara vanga. Abahungu. Kwa jire rumu wakoze mwungu. Kujia DJ Rugamba. Uri kuchura anginiri mbo ya conscience. Akareka. DJ Rugamba. Oja ugomba kushaka umuntu uvuga harimo ni nanga. Yes reka nanone twongereka duikaze abari kureba X Large twizera ko mumeze très bien sana kabisa. Hanyuma imbere ya camera za X Large muri kubona umukobwa uri guseka urabona afite set y'ubu DJ imbere yaho ngaho ndetse na mikuteri na kamera na nanuze na microphone za X Large ubu ngubu turi kumwe nkuko bisanzwe murabizi ni episode. Turi kumwe na Rugamba, yitwa Rugamba, niyo mazina nshobora kuba nzi kwiza kuri munota. Nka X Large rero twaba interested cyane nyuma yuko atubwiye ko ari umwe mu ba DJ hano mu gihugu kandi usibye nibyo ngibyo afite icyo ashaka kubwira abanyarwanda. Tuba interested cyambere ko numukobwa aracyari muto. Numu DJ, numuntu ushobora kubyumva kuvuga ati umukobwa ngo ngwi numu DJ we, ba DJ kuko abantu benshi bazi ko ba DJ bacuranga mu kabari. Icyo ni cyambere. Ikindi yitwa DJ Rugamba. Bundi sinzi kuko tuba tuzi ba DJ yo ba DJ yo urumva ariko ni DJ Rugamba. Reka mwikaze kuri X Light tuganire ho gato ya 23 twumve ikintu byifuje. DJ Rugamba umeze neza? Na moro man. Umeze fresh. Fo. Ubu no kuvanga twa tuntu dinje tujingo tujya twumva ngo DJ. We tujya twumva ngo DJ Rugamba cyangwa ni Rugamba. Uzakoresha babagira baje bakoresha. Cyangwa azajya azaba Kujia, DJ Rugamba. Uri kuchuranga indirimbo ya conscience. Akareka. DJ Rugamba. Oja ugomba kushaka umuntu uvuga harimo ni nanga. Nzavuga. DJ Rugamba. Kanyura mu ndirimbo. Hanyuma umeze fresh. Fo na mahoro. Hanyuma DJ Rugamba ndashaka wenda icyambere na mbere cy'amatsiko abantu bakeneye kumenya wenda cyane cyane mbere yuko tujya deep. Kuri iyi career yawe DJ Rugamba ninde mu masegonda nka 50 DJ Rugamba ni umukobwa wo mu DJ tarengeje imyaka 20 naye mu Rwanda ubwo ari ukuntu umuntu ashobora kuvuga uti ku myaka yawe even nk'ukuntu tubwiye ibintu by'ubu DJ ubundi ari career runaka umuntu ashobora gufata cyane cyane ari nk'umukobwa ukiri na mutoya umuntu akavuga ati iyi career uyu mwana w'umukobwa kuchariyo yahisemo kuja tagiye gukora kuri reception cyangwa se ngaje gukora ibintu bijanye n'ama makeup ari mirimo umuntu areba akavuga ati mirimo kabisa ariko kuba mu DJ ubundi aba DJ turabizi ni abantu batajya baryama saa 10 nuko wenda turi muri lockdown ariko baba bari mu kazi Impamvu nahisemo kuba mu DJ nkunda indirimbo nkunda music cyane 100% so gukunda music nkabona n'uburyo abavanga muziki babikora narabikunze ibyo byose nabati nzaba DJ anytime nzaba DJ bigapfa bigakunda bigapfa finale mba DJ none umuntu ashobora kugira ikibazo cy'amatsiko nanone watangiye gukunda indirimbo ufite imyaka ingahe natangiye gukunda indirimbo ufite imyaka 5 okay gukunda kuko na buriya indirimbo nazo kuba wazikunda bitandukanye no kuba wakumva indirimbo igezwe ukayiririmba ari ukuntu umudije n'umuntu ufite ikintu kitwa indirimbo mu matwi ye indirimbo ubundi indirimbo nk'indirimbo uzi ni nko guhera mu yiye myaka kugereza mu yiye myaka buresa agira style y'indirimbo akunda je nkunda reggae na kindi kintu cyandutira reggae style nyine mu matwi yanjye ndabati na yindi nanga nakumva atari indirimbo yitwa Destiny Rise Destiny yande ya Buju Benton Buju Benton exactly I know urayize rero umuntu uziri yandirimbo n'imyaka wambwiye sinzi niba birigura urashaka ushobora kuza kumbwira impamvu uri interested cyane ku ndirimbo nk'izo reggae ubundi nawe narukuna abantu bafashe reggae reggae bahita bumva umurasta bamara kumva umurasta bagahita bumva wenda no nibindi ibyo bintu bihuza gute cyangwa umurasta curanga okay Rastafarian navuga kari nubwoko somehow cyangwa ni imyemerere runaka okay ya reka tubifate gutyo ikindi nagibamo umurasta wese akenshi tuzi mu Rwanda avuga ngo barasta n'abana afite dread kandi ushobora no kuba umurasta na dread nuko ngo bajya bavuga ngo umurasta ku mutima nuko ngo uri umurasta wowe ya ku mutima All right. Indirimbo kuki waba interested cyane kuki ku ndirimbo za reggae? Nkunda Bob Marley.
nubwo yapfuye ariko ndamukunda ubu nakina na kimwe utazi kuri Bob Marley nacho indirimbo yukunda cyane ni iyi Buffalo Soldier kuki uyikunda iriya ndirimbo na message yayo abantu benshi barayizi kuki ari iyo ndirimbo ukunda nkunda indirimbo z'abyiri hari Buffalo Soldier na One Love Buffalo Soldier ndacheka history yayo yarayizi One Love even urabnabyumva kari One Love kuri Buffalo Soldier cyane cyane yo uyikunda kiko ni indirimbo cyane cyane y'umuntu yumvishe yumva ari indirimbo y'abantu z'abantu bakuru ya Buffalo Soldier you know soldier ni umusirikare other Buffalo ni nani abantu barabizi Buffalo barakizi ariko ari impamvu kundi indirimbo turo umva lyrics amagambo arimo the way you fighting the way nyine ati siji stolen from Africa okay brought to that's to America yeah nico nyikunda no wango uri nawe yusubiye inyuma cyane cyane kuko regerege kenshi na kenshi bakunze kuririmba ibintu bijyanye n'ibintu nk'ibyo ngibyo barahanganye bararwanye kugira ngo bagere ku bintu runaka cyane cyane ugasanga bari kuririmba ibintu by'amateka cyane cyane ibyo bintu uri interested muri byo ya icyo nakunze bose baharaniraga ubumwe nibumve ko hari uwajya munsi yundi cyangwa hejuru yundi beta hari indirimbo ya Bob Marley yitwa is this love yibazaga niba urukundo ari kubona mwisi arirwo rukundo nyine ariko finally ntaga rwari rwo kuko nicyagiha birabura bakandamizwaga biki n'ibiki so yibaza niba urwo rukundo yifuza kubona so abenshi babarasta bagiye baharanira kugira ngo abeho urukundo nyabwo abeho urukundo icyo ni cyambere nta nyungu zabo you know uzasanga abarasta benshi bafasha ibigo by'impfubyi biki n'ibiki ariko already ntacyo bibinjiriza nakimwe ariko rero ndabona ugomba kujya kureba kuri kamera kuko nako turatangira kubaza no ku mukunzi wawe ndabona urukundo uri kuvuga urukundo rusanzwe rw'isi ukagira iso none ugera ku rwaru rutasanzwe sinzi ikintu biri bugende tuze noneho kuri guhitamo izina DJ ubundi amazina yawe niba atari ibanga ariko niba ari ibanga uravuga ati ni ibanga ariko ndashaka kugira ngo ngire kuri DJ Rugamba impamvu yise DJ Rugamba okay amazina yange nitwa Anita Rugamba niske nababye no kuvuga ngo wafashe Rugamba ya abandi bafite amazina arimo swag exact ari sexy ari sexy akazina ka ku DJ kuburyo wa muntu azajya akavuga ngo DJ ugatumva birasona okay impamvu nise Rugamba that's my father's name ya yarafite amazina atatu but it's a secret ikindi Rugamba hari impande byiri nabyiswemo it's creativity already hari giye mbwira umuntu ati nitwa DJ Rugamba Rugamba excuse me change the name ati nta mu DJ yituri zini hangane rwose ubu se bazavuga ngo DJ Rugamba ngo let's welcome DJ Rugamba ntaka bisa so na muntu nari numva byishimiye nyine kuburyo yarabwe wow isn't that always are complaining eh no wangu munwe su uribwiya utakagombye kwitwa bese kwita Rugamba ni sawa ariko ku mudije yumva bita bigongana kubera iki yo mind wundi irimo mu bantu kuki abantu bumva ko umuntu niba yitwe niba umuntu yitwa wenda tuvuge Rugamba wenda no rugero ko ngo ndi gushaka izina rindi igikinyarwanda ataba umudije ugasanga nabahanzi bafite amazina ariko bahise bakubitamo akazina ka kakaswa yeah well actually ho amazina wenda tuvuga aba DJ shaka kumva ngo DJ Shelley DJ Kat tuzina twa tuni tuzogarife nyine umva kukavuga bina koroheye ako waje kuvuga DJ Rugamba excuse me ukabona ni conference ndashaka menye wowe muri mind yawe ubona bishobora kuba biterwa n'iki kuba abantu batembracinga kuba wakwitwa DJ Simone na ninge kwangu DJ Simone ariko Simone ni Simon cyago DJ Simone ariko arimo ari mu DJ yitwa DJ Simon w'umunyakenya ndagiye kumuza ararenze cyane izina ry'ikinyarwanda we rezo zinavuga ndi mana yanjye DJ Nambara ni DJ Nambara DJ kwangu DJ ibintu nk'ibyo ngibyo nuko abanyarwanda twamenyereye nyine ambo tuzina tworoshye ushobora ngo nitwa DJ Nshimiyimana ukumva ndirirerire ntibakumve ubwo nuko ngo DJ Rugamba wari kuvota
DJ RG. Abandi bambwiye ati basi itwa DJ RA. RA DJ Rugamba nita. Cyangwa itwe DJ Ara. DJ Lulu. Ndavuga ariko why ntakitwa DJ Rugamba. Okay, kuva wakwita DJ Rugamba ubona bifite uburyo kirunaka bituma wenda abantu bagufata. Yeah, cyane bumva ko ari creativity. Yeah. Oh, nkejo bundi hari umuntu wambajetse wiswe Rugamba. Just ubikuyehe akumva se umukobwa witwa DJ Rugamba. Others nkaba DJ mu Rwanda like DJ Ira, DJ Sonia, ya dumva no tuzina. Turoroheje aho vuga Rugamba hari abambwira ngo ni inama. So arambaza ati niki cyagukuriye kugira ngo witwe DJ Rugamba, actually ni izina ryanjye. So nabihisemo numva ndabikunze. Alright, umaze ndacheka sinzi niba umaze igihe kinini ariko sinzi ubu ngubu nimba ufite ahantu runaka wenda ukorera cyangwa se nimba ufite amakuru ku bijyanye n'ubu DJ cyane cyane iyo umuntu amaze gufata ino kariya y'ubu DJ. Urabizi ko benshi bacuranga mu tubari. Ku myaka yawe ubundi se ababyeyi bawe barabizi ko uri umu DJ? Papa wawe arabizi ko wafashije izina rye ukarishyira mu DJ muri ibi bintu cyane? Arabizi ko ntago nagera hano juste nta support y'umubyeyi. Baragusupportinga. Exactly. None se ko bazi ko umu DJ ujye ubabwira ko umu DJ araramukaba aracuranga kugeza mu gitondo? Barabizi cyane kuko nta icyo gihe ushobora kubivuga umubyeyi akagufata nabi, ariko agufata nabi bitewe n'uburyo akuzi. Iyo umuhaye icyizere ukamwereka ni mu kazi nta kindi pano gutaha wasinze. Okay, ubundi wowe ikigero wavuga ngo wenda hano nari nasinze cyane cyangwa unywa, wenda unywa bingana gute ko kugira ngo utazataha rimwe wasinze? Imitobe ni ukuvuga nka fanta. Nubwo ngo ucura wacuranga ijoro ryose ngo fanta? Exactly. Noze gucuranga neza. Ariko mu buzima busanzwe aragasembu ifata gakeye. Nanaje. Unywa fanta? Unywa fanta n'amazi. Sura gicesha ra. Nazo gucesha ni mu ni byeri. Gucesha ni mu mutwe. Ni na okay ni mu mutwe fine. Ako si byeri. Nagura gutabona rimwe. No. Nago ujye wumva rimwe na rimwe babyeyi papa wawe ndegeye ka wenda ashobora kuba gasomaho. Rimwe nago yigeze kubwira ngo uzanywa inzoga sha utazabimwe. Yeah, of course no babyeyi tuvuga. Ariko nago kutanywa inzoga. Wowe wahisemo kumurwanya. Cyane. Oya nago ari kumurwanya buresegera nyine uburyo akunda ibintu nago nkunda inzoga. Ose ubwo ariko yarabikubwiye. Tuzanga inzoga sha utazabimwa. Akira. Tazabimbwa. None wahisemo kubayo. Ntabwo ndimbwa. Wese ko yabiko ariko yakubwiye ukaba warabyanze. Ariko ntakunde wese wabigira gute. Ni ibitekerezo by'abantu. Nose iyo udakumweye ubimbwa. Oya ntabwo ubimbwa nyine ni uko. Ni ko ababyeyi iyo ni sisiteme kera ubundi bakoresha kugira ngo umwana asome ku gacupa. Hanyuma noneho umuntu akibaza ati ufite green lights ku babyeyi bawe. Uyu tugarutse mu buzima busanzwe wenda bijyanye n'urukundo ntabwo bibyafekta wenda umukunzi wawe kumva wenda waraye amajoro uri hanze ntabwo uri mu rugo abantu mu kabari kwa kundi wabaje ari benshi bakumva ko urukundo rwanyu rushobora kuzazamo agatotsi kubera byo? Actually ntabwo byabura wenda kuvuga ati arahangayika. Nk'umubyeyi nyine arahangayika ntabwo mvuga umubyeyi. Yeah, apart from umubyeyi n'umubyeyi arahangayika, even na kope uri serious arahangayika. Uwangu nyine utakwitayeho ntaka guhangayikira, ako kwitayeho araguhangayikira. So akabatse akagenda akaryama agasinzira. Reka ntabwo yafungura, sorry, ntabwo yasinzira kuko abati mukunzi ari hanze akuwo n'uri serious. Wowe umaze gukubitana n'abangaye batari seriye ko numva wenda wabitinzewe cyane bu seriye? Oya ariko ni ikibazo cyoroshye. Noze si ubazi niba ari batatu bane batanu ukavuga ati ni batatu? Ni babiri. Babiri.
ubwo bari yitse babaye inserie ndabasuje babasuze cyane kandi tunobwira ati Imana ibaho umugisha Imana bazamure mundera iba hanyuma agatonga wenda tugaruke muri industry ya DJing hano mu Rwanda industry ya DJing mu Rwanda urubona ari industry yatuma umuntu agira gutya aga shiri funguro ku meza nkuko ngo kubitangiye wenda ukiri muto urumva ubu ngubu byanze bikunze nimba ari wo mwuga ufashe nuwo mwuga wahisemo kandi umwuga wahisemo usibye kubikunda gusa bigomba kuba ari ibintu bizana n'agafaranga kuri ako kantu beze wabigiye mu bizi ya nabigiye mu bizi nzi how industry meze ariko hari ikintu kimwe nabonye iyi ibintu byose ubifashe nyine reka mvuge legend nyine ho kwishimisha nago bibakaza nivuga ngo nzajya muri DJing kuko nkunda music cyane nza having a fun with my friends nza mamara no ntago ibyo bikora ako yigiye muri serious even taking a care kuri kintu cyose no kuvuga ngo ubu ngubu wowe waje mu gutesaza naje natangiye ku DJ muri kudabona ya nibwo ninjiye muri career ntago ndajije muri club oya even ndabitegereje ariko nyine wumva wabijyamo gute nka leisure cyangwa business akazi nakazi ubu nubwo ngo muri career zose ubu umaze gufata umurongo w'ubudj exactly aha umuntu ashobora kuba yakongera kibaza ati Anita umaze gufata career y'ubudj ibintu bijyanye n'amasomo yandi kenshi na kenshi bakunze kuvuga ngo amasomo yandi umuntu cyane cyane w'umudj kugira ngo azige yandi masomo ngo biragore cyane uzajya ubona umwanya wo kujya ku ishuri actually je nago nari natangira university nasoje high school ariko bishobora no kuzagwa amafaranga yo kwisha yo kwishyura kaminuza cyane DJ ingirishura cyane food ibintu bijyanye n'amashyamba ko industry zacu kenshi na kenshi bakunze kuvuga ngo usanga muri muzika harimo amashyamba usanga muri cinema harimo amashyamba mu ba DJ ubusama na makuru ufite mu menshi akenshi mbona ishyamba urigira mugenzi wawe kuko utazi icyo ushaka iyo uzi icyo ushaka ntabwo utinda mu by'abandi aba DJ b'inshuti zawe ni bandi ubu ngubu mu Rwanda aho umaze kuyegereza Sonia Roxy ni benshi Ira Olis abo ni abakobwa gusa ari kuri kuvuga na oya Olis ni umugabo DJ Olis Tracks na Faba ni benshi mani ni benshi cyane ahantu wacurangiye kuva watangira kwiga ubudije no kujya muri iyi kariyeri ahantu uvuga uti hano hantu nacuranze ahantu mbona ko ncuranze wenda ahantu byibura hamaye icyizere ni he kwisibo the first time njya kwisibo hari ku manywa njye ndacuranga nefite igihe gitoye but narabikoze numva ya ubu ngubu nemere gucuranga ubwo ngo baguhaye green lights niho wacuranze uravuga uti hano nacurangiye abantu benshi kandi muri surprise atari bya bintu byo kuvuga ngo ndi ya even comments nyine after show baravuga ati mumuhaye igihe gito but ari perfect ya ubwo se byagutwaye iminsi ingahe kugira ngo urepete kujya gucurangayo okay iminsi ibiri ya nibwo nakoze practice ya koza ari ibindi mba ndimo tarimo DJ so nkora practice njayo ndacuranga ndatwinga none se ari amasomo runaka ufite notion kubijyanye n'ubudije cyangwa ni byawe mu mutwe wawe kuri kuko hano dufite ikigo ndakeka cyitwa ngo ni Scratch Music Academy ndakeka wigeze wiga muri Scratch cyangwa wabyigiye hano DJing ntabwo nigeze nyigiye muri Scratch Academy nafashe tutorials even ba DJ bamwe na bamwe baramfasha ako igihe kinini nayitaye kuri tutorial kuri YouTube nyine nkareba babikora bite icyo gihe iki he kinini nicyo niho natakaje umutwe wanjye niko arabivuga none ubu ngubu uba wumva udakeneye skills zindi zo mu ishuri kujyanye no budije the basic one the fit ubu nago ukeneye ibintu byinshi cyane none se nk'ubu ngubu ari nk'umwana ukiri mutoya cyangwa se uri ku kigero cyawe uri kuvuga uti uri mukobwa akafashe kariyeri y'ubudj kandi tukaba numva imyaka rimwe uramugiriye nawe uramubwira ajye mu budj cyangwa akomeze kariyeri iwe azajye muri procurement cyangwa azajye muri mu bintu bijyanye na secretaria n'ibindi kuko urumva nayo ni amasomo tuba dukeneye ariko ibi twabyita umwuga ibi ngibi umwuga wa wundi technique imyuga technique ndakeka natwe twarize
twize high school twiga imibare twiga computer iki n'ibiki university bakadaga ati tuzige economics pure ariko nagari ibyo bukunda ushaka kwiga ibyo ngibyo bikanakunanira cyangwa ukanabishobora ariko hari ikintu cyawe nyine nago nari nzikonza akora music cause nago nzi kuririmba yee nandwa natekereza ko naba producer ariko na cause kuri turntable turntable numva nyine nibyange bibajyanye nyine bibaye buzima na ubundi niba ufite icukunda kandi wemera kandi nabandi bagushigikiramo even iya hari abagucinege abagucinege ariko iyo bikunda bikore kuko ni ibyawe fine alright nuko ngo kwemeza gatangaho ngaho bari kureba X Large of course muraza kuza kutubwira kuri comments aho ngaho mutubwire uyu mudije muramubona gute cyangwa se DJ Rugamba ibyo ari kutubwira nibyo urabona njewe ndakeka n'ubwa mbere ugaragaza ikiganiro wenda ndakubona ariko mudije rero ubu ngubu no mudije badije nasoni bagira kuko bahagaze hagati y'abantu baje akabwira yee ariko mudije wakunze ku isi ninje ninde mudije mbere cyangwa ukunda ku isi ujye gukubitira kabisa public ukabona ngundo mukobwa witwa DJ Shelley mama we DJ Shelley ni uwo mukiye gihugu America ariko nisi aracurangira public kwere kwere naba DJ babiri b'abakobwa hari uwitwa commissioner na Shelley muri East Africa se okay tugaruke mu Rwanda mu DJ wumva abantu benshi bavuga cyangwa se nawe ukumva taci ukavuga ati uyu mu DJ azi gushyira azi kuvanga umuziki kabisa mbere nakundaga mira ya ndamunyine nkunda uburyo acuranga ko yigeze gushurangira ndacyaka muri arena arena intare iriya solo sauti solo yaje yari twite imbaga ziravuga bati umuziki muryo umuziki nubwo ngo bitaramo byura bimenyerewe abandi ya kureba uburyo aba DJ bacuranga biki n'ibiki ako right now mu DJ nkunda mu Rwanda ira DJ ira ari DJ Karim uramuzi Karim ari kurobizi ko nawe uremera ko ari umuriki yaracuranga yaracuranga erego ujya kuba mu DJ n'ubundi gucuranga uzumuziki so reka wenda nka X-Large kugira ati kariyeri yawe ikomereza aho ngaho twavuze tuturaza kuza kukubaza ibibazo cyane cyane biri n'uzu butani tuza tuzakubaza nawe no kubijyanye n'ubuzima bwawe n'urukundo rwawe kuko uri mukuru ufite imyaka 20 urumva ubu ngubu nawe uri gupanga reka kuzavuga uti nzakomeza b'umudije b'umudamu nyiri umudije nzaba n'umukecuru ndo umudije saba umugore uri umudije rwose ukajya kudija wenda utwite efo kukurumva ni ibintu marase ubwo ubutani tuza kugana tukagana ibyo ngibyo ariko by now reka tukubwire tuti courage cyane kandi twizere ko lockdown nivamo uzaza tukatubwira akabaru curangiramo tukaza kukwitabira ubu se n'ahantu ujye ucurangira wenda abantu bashobora kureba X Large bagira gutya bakaza bakakureba aho gatoya sometimes nkora live na Instagram ariko nkunda no gushyiraho utuvideo twanjye kuri Instagram Instagram witwa DJ Rugamba gutyo natwa tugotintwo hasi n'uduce uduce twa batwita ni underscore sinibuka ni DJ Rugamba n'ubwo najya gusobanura emojis usiraho tuture kuko urumva kugira ngo umuntu akubone ekuteri ureba gasidure ka ekuteri na profile n'ibiki na bio ngo biri kuri bio aho ngaho profile irimo niki foto meze mu DJ ucyeye alright so nuko ngo bajye kuri Instagram ba following umuntu witwa DJ Rugamba barebe ibyo bikorwa byinshi bitandukanye ubundi ibintu bigende neza cyane gatanu kuri gatanu DJ Rugamba noneho ahasigaye reka tukubwire tutegereje kuzakureba nyuma ya lockdown twizere ko kandi atari igikabyo ejo nakari igikabyo man ejo bundi uzabona ubu urateganya kuzatanga ama proposal mu tubari ahantu hamwe na hamwe mu hoteli already done yanegereje ko bafungura aho na propose nta cyangwa gukora alright kandi uzakomeza ugumane n'umukunzi umwe cyane kuko baravuga ngo abakobwa baba DJ rukundo bavanga uko bavanga umuziki niko bavanga abahungu wagiye rero mwakoze cyane thank you